Nyuma yuko polisi y'igihugu kwa 18 Kamena yerekanye bamwe mu batekeraga imitwe abaturage babizeza kuzabashakira impushya zo gutwara ibinyabiziga nanone kuri wa gatandatu tariki ya 20 Kamena umwaka 2020 ku ishami rya polisi ku Kicukiro. Polisi y'igihugu yongeye kwerekana bamwe mu bacuruzi bacaguwa zinjizwa mu gihugu mu buryo bwa magendu. Bafashwe hamwe n'itsinda ryose riba rigizwe n'abashoferi b'imodoka, abamotari, abacuruzi, abahuza n'abakarani. Abo bose bafashwe bakaba bari mu maboko ya polisi aha ku Kicukiro, aho beretswe itangazamakuru banasobanura uko bambutsaga magendo. Nagiye mu byo gutwara magendo kudufata bafashe imodoka ntagira n'umuntu n'umuboneka turacika, ariko tumenya ko bari kudushakisha tugerageza kwihisha, ariko baradufata birarenga baradufata, ariko tugifatwa bagerageje kwemera ibyo batwagereza, ariko tukumva twabasaba imbabazi ko twarabaruhije tukisubiraho. Gusa ngiye mu nzira yo mu Rwanda byavuye muri Congo byageze mu Rwanda, turagenda ku mazi tukabipakira ubwato bwabizanye, twamara kubipakira tukabizana, aho tugize amahirwe turashyika i Kigali amahoro. Mu nzira ni uko bigenda, mbese tukaba dufite imodoka, dufite n'umushoferi ariko nawe ukodeshwa, ntabwo ari imodoka yacu no gukodesha. Ubwa mbere twazanye amabaro 30, ubu ngubu twe twazanye amabaro 38, nubwo numvishe ni 37, wasanga imwe abakongomani barayiriye simbizi, ariko njye ababosi bari bambwiye ko ari 38 nzana. Abandi tuba turi kumwe bazi akazi baba bamuyobora, kuko njye sinari nkinajyayo, ni abakarani nibo baba bari kumwe, umwe yicaye ari mu moto kuri moto ndari ku modoka. Ndazira icyaha cy'uko nagiye imbere y'imodoka ipakiye. Noneho tugenda kugira Kigali nibwo yambwiye ati ya modoka ifata ipakiye imari atari kumwe n'umutanga mba naguhaye, ubona rero ubusa ati nta kibazo turaza tugera i Kigali. Nuko naje njye nari ntwaye, hari undi muntu ntwaye kuri moto ugenda atanga amakuru kuva ku Kibuye. Ni umushoferi utwara imodoka zitwara imizigo ku maseta nyine bakodesha. Ngo ngiye ngendana n'abantu babiri mu modoka, umwe yicaye inyuma undi yicaye imbere. Uwicaye imbere niwe bagenda kumunikana n'abari hanze kuko tuba twajyanye imitwe bakarani. Hanyuma ubwo uw'inyuma we twajyanye ubwa mbere, ariko mu kugaruka yarateze. Noneho ubwa kabiri we yaje kuri moto nyine agenda areba inzira uko imeze, akavugana n'uwo turi kumwe indani, uwo indani nawe mbese bose bakumunikana n'amashyaka bose bakumunikana. Ngo ugiye telefone yanjye ntabwo iba irimo gukora kubera ko ibiriho ariko itarimo gukora, nta muntu tuvuganaho hanze. Nuko hari ukuntu bagenda bagira mu nzira bakagura nk'ibijumba cyangwa imyumbati, noneho bagapakira amabaro aba ari amabaro 30 cyangwa se arengaho. Noneho inyuma yaho hasigaye umwanya ifasi yo gushyiramo ya myumbati. Ubwo iyo tugeze mu nzira iyo hagize ikibazo nko mu cya kabiri n'urugero, haba hari ngari dusorera ngari bya bintu ipakiye, imodoka ipakiye ariko dusorera bya bindi bigaragara inyuma hose ya myumbati cyangwa bya bijumba ngari kadusorera. Abafashwe bose bakomeza bavuga ko bashishikariza bagenzi babo baba bakiri muri ubu bucuruzi bwo kwambutsa magendu kwirinda gushiturwa n'amafaranga atarimo inyungu zitaramba. Cyane cyane ubutumwa bwa abashoferi bagenzi banjye be gushidukira amafaranga menshi ngo bumve ko wenda bakize byarangiye kubera kumvisha amafaranga menshi birengagiza indangagaciro y'umunyarwanda. Indangagaciro y'umunyarwanda ni ukutagambanira igihugu. Aho mare kugera muri polisi bamaze kunyigisha, nahise mbona ko ibyo napakiye birimo bishoboka bujya kuba mu bugambanyi. Ngo Rwanda bahe ubutumwa yuko rwose batakwitabira ndetse bakanakontorora cyane ibyo bagiye gupakira. Nkarangiza kandi za mbabazi za byose kuko ntazongera bibaho. Ahubwo ndayishinja ndi mufite amakosa ko naje imbere y'imodoka ntazi ibyipakiye, numva uwo mpetse avuga ibintu avuga ngo hano raporo ntabahari, numva mfite amakosa. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda bwana CP John Bosco Kabera yavuze ko atazihanganirwa ikintu na kimwe cyaza gukoma mu nkokora ingamba zashyizweho zo kwirinda icyorezo cya coronavirus. Ntacyo tuzemera kizakoma mu nkokora izi mbaraga zashyizwe mu kurwanya covid 19, nta kigomba kwemerwa, ari nayo mpamvu abantu bafashwe. Ariko ikintu gikomeye cyane ngira ngo abanyarwanda bose bakwiye kumenya, kubera iki abantu bafata icyemezo cyo kuvuga ngo reka nkore bino byaha, reka nkore buno bucuruzi burimo gukora ibyaha cyangwa se bunyuranyije n'amategeko, ngo umunsi bamenye cyangwa bamfashe ndabizi nzabibazwa cyangwa nzabizira. Umuntu akabyiyemeza akabikora azi yuko azanabibazwa cyangwa akabizira nk'uku nguku, azi ko bitazaramba.
ngira ngo rero aho hano hakomeye cyane ahubwo abantu bagomba kwibaza ese irimo gukora ubucuruzi bwemewe n'amategeko ikintu urimo gukora cyose kikuzana inyungu cyangwa gitunga umuryango wawe cyemewe n'amategeko kinyize mu nzira nzima kinyize mu nzira zemewe numva rero abanyarwanda cyangwa umuntu wese wese ufata imbaraga ze zose agafata ubushobozi bwe mu buryo bw'amafaranga mu buryo bw'ibikoresho urare hano hariho abantu bashaka gutunga imiryango yabo bakoze ibiryo ubucuruzi butemewe agafata imodoka agafata moto hakagira abakomisiyoneri hakagira abahuza bikorwa abagenda bariho polisi iri ababwira bati iraha ngaha hamwe kwanyuramo mworoheje izo mbaraga zose ukazishyiramo uzi yuko umunsi wafashwe uzabibazwa uzabizira ndetse nibyo wakoze bikayimfabusa ntugire icyo ugeze ku muryango wawe ntugire icyo wigezeho icyo nicyo kintu abanyarwanda baguhe kumva bakamenya ngira ngo niwe dukwiye gutinda ikindi rero waruvuze cya mbere cyo kuvuga yuko mu by'ukuri aho ubwo bucuruzi cyangwa se iriya magendo yaturukaga iriya myenda yacaguwa hari icyorezo cya covid byo niko bimeze urumva niba iyo myenda nibyo bicuruza byose bijya mu bwato bikaza bikarinda bijya mu modoka ababikoraho ababipakira ababigira gute bashobora kuba banduye covid nayo ikanduza abo bantu nabo bakaza bakanduza abandi ibyo birumvikana ko ariko bimeze ariko imbaraga zirashyirwamo zose zishoboka ku mipaka aho mu mazi kugira ngo mu by'ukuri turebe uburyo twakumira kino cyorezo ariko n'ubukangurambaga gukomeza kubibwira abantu ariko n'ababifatiwemo nk'aba ngaba tukabereka itangazamakuru n'abandi babikoraga babicikeho n'ababiteganyaga babireke ariko noneho n'ababifatiwemo bahanwe urumva abana abantu bafatiwe mu bikorwa bitemewe amategeko arahari tugiye kubashyikiriza ubugenzacyaha bukorana na parike burebe amategeko abigenga babajyane mu nkiko babakatire ubwo ntabwo twabona none aha ngaha barahita bakatiwa cyangwa tumenye icyo bari bukatirwe ariko amategeko buri gihe ateganya uburyo bahanwa icyo twumva rero ni uko akenshi iyo turimo kuvuga bino bintu nta munyarwanda ukwiye gutegereza kubona ko undi yahanwe ngo areke gukora icyaha ntabwo ari ngombwa akwiye kureka gukora icyaha binyuranyije n'amategeko kuko ntabwo biri mu nyungu ze iz'umuryango we cyangwa iz'abanyarwanda ibindi bakabyihorera bagakora ibyemewe n'amategeko kandi buri rwego hari inzego zagiyeho kugira ngo zibafashe twagira ngo dushishikarize abanyarwanda yuko bacika kuri magendo inyura ku mipaka mu buryo butemewe inyura mu mazi aho inyura hari hose n'ibikorwa byose bitemewe kandi noneho muri iki gihe turimo gukumira ikwirakwiza ry'iki cyorezo bumve ko noneho ari ikibazo gikomeye cyane nibyo bishobora kuzaba n'impurirane y'imbonezamugambi mu rwego twizeye yuko abagenzi byaha bakakora n'amadosiye n'ababuranisha ibintu byose babireba urimo gushakisha urakora magendo ntiyemewe urimo kunyereza imisoro ntibyemewe urimo gushaka uburyo bishobora kuba wakwirakwiza covid nabyo bishobora guhanwa n'amategeko ku buryo rero mu by'ukuri abantu barimo gukora ibyaha byinshi cyangwa se amakosa aremereye kugeza ubu ni abantu tubonye muri ubu buryo bafatiwe muri magendo muri iki gihe twatangiye kimaze amezi nk'atatu urumva ko ngira ngo marabyumvise ko imipaka ifunze ahenshi rero abanyabyaha bicara bagerageza uburyo butandukanye no gushakisha uburyo bakora ibyaha nyine urumva rero ariko icyo tuvuga ni uko bagomba kumenya yuko amakuru tuyabona dushimira abaturage batanga aya makuru bakayaha polisi kandi tubashishikariza no gukomeza gukorana natwe akomeza avuga ko aburira abandi ko nta munyarwanda ugomba kuva ku ngeso ari uko undi abanje kugwa mu cyaha ahubwo bigirwa umuco wo gukorera mu mucyo Janvier Kamandi Sengabo, PTN TV, mu mujyi wa Kigali.